kasabe rero muryango mugari kuri abahungu abahungu turasezeranye tugiye gutereka ariko ababisohoza ni bake nkabaga mu gukomera amashyamishi cyane ntabwo meze nk'abandi se yatanga akavuga ati mwana wanjye ko ugiye gusaza nta wundi mukazana umuhungu kubera ko yashiraga isoni amubwira ati papa ihangane nanjye nta bukwe bwawe natashe ariko kabanda we rwose ntabwo ariko yabigenje ahubwo byavuze ni ukuri kaba Many people say that when you get married to a good wife, you become a philosopher. Others say that you become happy. Do you want to become a philosopher or a happy man? Please show your happiness by posting and sharing. They can give you fiancé rero n'ikintu gikomeye cyane. Ariko none ahugiye kumuzimanira fans. Fans icyo bisobanura? Fa iravuga ngo fiancé, a ikavuga ngo amagambo, na bikavuga ngo nakubwiye, ta bikavuga ngo twenyine. Abe kavuga ngo arasohoye umunsi wa none ntabwo ashobora kubyumva reka nsabe of course there will be direct translation right there in the blood but today is the day that he has fulfilled what he promised and he said that I would do it and he did it today please share that love with you with your best man you know reka ku buzima bw'abana bacu to the life of the bride today and to the life of the groom happy and happy day you know and then let's talk to all the families congratulations we wish you the very best you know put the glasses